Yesu Kristo nashimwe. Tugeze ku munsi wa 15 turi mu gitabo cyo Kuva. Uyu munsi turatangira n'ibice 16 tugere ku bice 20. Ibice 16 titire yabo iravuga ngo Uwiteka aha Abisiraheli mana. Bava muri Elimu bakomeza urugendo. Iteraniro ryose ry'Abisiraheli rigera mu butayu bw'Isini buri hagati ya Elimu na Sinayi ku munsi wa 15 w'ukwezi gukurikiye uko baviriye muri Egiputa. Iteraniro ry'Abisiraheli ryose ryivovotera Mose na Aroni mu butayu. Barababwira bati, iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa, tukicaye ku nkono z'inyama, tukirya ibyo kurya tugahaga. None mwadukuyeyo mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iteraniro ryose. Maze Uwiteka abwira Mose ati, dore ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijuru. Iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'uwo munsi kugira ngo bagerageze uko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera. Kandi ku wa gatandatu bajye bitegura ibyo bajyana iwabo bihwanye n'ibyo bajyana bateranya inshuro ebyiri. Mose na Aroni babwira Abisiraheli bati, nimugoroba niho muri bumenye yuko Uwiteka ari we wabakuye mu gihugu cya Egiputa, kandi mu gitondo niho muzabona icyubahiro cy'Uwiteka, kuko yumvise mumwivovotera. Natwe turi iki ko mutwivovotera? Mose arababwira ati, ibyo biri busohore ubwo Uwiteka ari bubahe inyama zo kurya nimugoroba. Mu gitondo azabaha ibyo murya mugahaga, kuko Uwiteka yumvise kwivovota kwanyu mumwivovotera. Natwe turi iki? Si twe mwivovotera, ahubwo Uwiteka ni we mwivovotera. Mose abwira Aroni ati, bwira iteraniro ry'Abisiraheli ryose uti, nimwigire hafi imbere y'Uwiteka, kuko yumvise ibyo mwivovota. Aroni akibwira iteraniro ry'Abisiraheli ryose, berekeza amaso mu butayu, babona ubwiza bw'Uwiteka bubonekeye muri cya gicu. Uwiteka abwira Mose ati, numvise ibyo Abisiraheli bivovota. Babwira uti, nimugoroba muri burye inyama, mu gitondo muzahaga ibyo kurya, mubone kumenya yuko ari jye Uwiteka Imana yanyu. Nimugoroba inturumbutsi ziraza zigwa mu ngando z'amahema zirahazimagiza. Mu gitondo ikime kiratonda kigota ingando. Ikime gishize mu butayu hasi haboneka utuntu duto dusa n'utubuto duto nk'ikime kivuze kiri hasi. Abisiraheli batubonye barabazanya bati, iki ni iki? Kuko batamenye icyo ari cyo. Mose arababwira ati, ibyo ni byo kurya Uwiteka abahaye ngo murye. Ibi ni byo Uwiteka yategetse ati, umuntu wese ateranye ibihwanye n'imirire ye, mujyane ingero za omeru zingana n'umubare w'abantu banyu, umuntu wese abijyanire abo mu ihema ye. Abisiraheli babigenza batyo, barabiteranya, bamwe bateranya byinshi abandi bike. Babigeresheje ikibo cya omeru, uwateranije byinshi ntiyagira icyo atubukirwa, n'uwateranyije bike ntiyagira icyo atubirwa. Bateranije ibihwanye n'imirire y'umuntu wese. Mose arababwira ati, ntihagire umuntu uraza kuri byo ngo bigeze mu gitondo. Maze ntibumvira Mose. Bamwe muri bo baraza kuri byo bigeza mu gitondo, bigwinyo biranuka. Mose arabarakarira. Bajya babiteranya uko bukeye, umuntu wese ateranya ibihwanye n'imirire ye, izuba ryava bikayaga. Ku wa gatandatu bateranya ibyo kurya bingana kabiri n'ibyo bajyaga bateranya, ingero ebyiri za omeru z'umuntu wese. Abakuru b'iteraniro bose baraza babibwira Mose. Arababwira ati, ibyo ni byo Uwiteka yavuze ati, ejo uzaba umunsi wo kuruhuka, isabato yerejwe Uwiteka. Mwotse icyo mushaka kotsa, muteke icyo mushaka guteka, ibisaze mubibike birare bigeze mu gitondo. Barabiraza bigeza mu gitondo nk'uko Mose yabategetse, ntibyanuka ntibyagura unyo na rumwe. Mose arababwira ati, uyu munsi murye
ibi kuko none ari isabato y'Uwiteka, uyu munsi ntimubibona mu gasozi. Mu minsi 6 mujye mubiteranya, ariko uwa karindwi niwo sabato, kuri wo ntibizajya biboneka. Maze kuwa karindwi bamwe mu bantu bajya kubiteranya barabibura. Uwiteka abwira Mose ati, muzageza he kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nategetse? Dore ubwo Uwiteka abahaye isabato, nicyo gituma ajya abaha kuwa gatandatu imitsima y'iminsi 2. Umuntu wese aguma aho ari, ntihakagire umuntu uva aho ari kuwa karindwi. Nuko kuwa karindwi abantu bararuhuka. Inzu ya Isiraheli yita icyo kintu manu, yari umweru igasa n'utubuto tw'ibyatsi byitwa gadi, yaryohaga nk'umutsima usa n'ibango uvuganywe n'ubuki. Mose arababwira ati, itegeko Uwiteka yategetse ni iri: urugero rwa omeru rwa manu rubikirwe ab'ibihe byanyu bizaza, kugira ngo bazarebe ibyo kurya nabagaburiraga mu butayu, ubwo nabakuraga mu gihugu cya Egiputa. Mose abwira Aroni ati, jyana urwabya urushyiremo omeru ya manu, uyibike imbere y'Uwiteka, ibikirwe ab'ibihe byanyu bizaza. Uko Uwiteka yategetse Mose, Aroni ayibika imbere y'ibihamya ngo yigumeho. Abisirayeli barya manu imyaka 40, bageza aho bagereye mu gihugu kibabwamo n'abantu. Barya manu bageza aho bagereye ku rugabano rw'igihugu cy'i Kanani. Omeru 10 zingana na efa imwe. Igice cya 17. Babura amazi, Mose akubita igitare kivamo amazi. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose riva mu butayu bw'i Sini, baragenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse, babamba amahema yabo i Refidimu. Nta mazi yo kunywa yari ahari, nicyo cyatumye abantu batonganya Mose, bakamubwira bati, duha amazi tunywe. Mose arababaza ati, murantonganiriza iki? Kuki mugerageza Uwiteka? Abantu bagirirayo inyota, bitotombera Mose bati, ni iki cyatumye udukurira muri Egiputa kugira ngo twicishanye inyota n'abana bacu n'amatungo yacu? Mose atakira Uwiteka ati, abantu ndabagenza nte? Bashigaje hato bakantera amabuye. Uwiteka abwira Mose ati, nyura imbere y'abantu ujyane bamwe mu bakuru b'Abisiraheli bitwaza inkoni wakubitishije rwa ruzi, ugende. Nanjye ndahagarara imbere yawe hariya ku gitare cy'i Horebu, ukubite icyo gitare amazi aravamo, abantu bayanywe. Mose abigenzereza atyo imbere y'abakuru b'Abisiraheli. Yita aho hantu Masa na Meriba, uko Abisiraheli bamutunganije, kandi kuko bagerageje Uwiteka bati, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Abamaleki barwanya Abisiraheli, Mose arabasabira baranesha. Maze haza Abamaleki barwaniriza Abisiraheli i Refidimu. Mose abwira Yosuwa ati, mutoranirize ingabo mugende murwanye Abamaleki. Ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana. Yosuwa abigenza uko Mose yamutegetse, arwanya Abamaleki. Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko, Abisirayeli bakanesha, yayamanura, Abamaleki bakanesha. Maze amaboko ya Mose araruha, bajyana ibuye bararimutega baryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye, umwe iruhande rumwe n'undi urundi. Amaboko ye arakomera ageza ku izuba rirenga. Yosuwa atsindisha Abamaleki n'abantu babo inkota. Uwiteka abwira Mose ati, andika ibi mu gitabo bibe urwibutso, ubibwire Yosuwa yuko nzakuraho rwose kwibukwa kw'Abamaleki, bakibagirana munsi y'ijuru bose. Mose yubaka igicaniro acyita Yehova Nisi, aravuga ati, Uwiteka yarahiye ko azajya arwanya Abamaleki ibihe byose. Ibice 18. Yetiro sebukwe wa Mose amusanga mu butayu. Yetiro umutambyi w'Imidiyani sebukwe wa Mose yumva ibyo
Imana yagiriye Mose n'Abisiraheli ubwoko bwayo, kandi uko Uwiteka yakuye Abisiraheli muri Egiputa. Yetiro sebukwe wa Mose ajyana Zipora muka Mose. Mose amaze kumusezerana n'abahungu be bombi, umwe yitwa Gerushomu kuko se yavuze ati nari umusuhuke mu gihugu kitari icyacu, undi yitwa Eliyezeri kuko yavuze ati Imana ya data yambereye umutabazi, inkiza inkota ya Farawo. Yetiro sebukwe wa Mose azanira Mose abahungu be n'umugore we, amusanga muri bwa butayu aho yari yabambye amahema ku musozi w'Imana. Abwira Mose ati jyewe sobukwe Yetiro nkuzaniye umugore wawe n'abahungu be bombi nabo. Mose arasohoka ajya gusanganira sebukwe, amwikubita imbere aramusoma, barasuhuzanya binjira mu ihema. Mose atekereza sebukwe ibyo Uwiteka yagiriye Farawo n'Abanyegiputa byose, abahora Abisiraheli n'ibyabaruhirije mu nzira byose, kandi uko Uwiteka yabakijije. Yetiro ashimishwa n'ibyiza Uwiteka yagiriye Abisiraheli byose, kuko yabakijije Abanyegiputa. Yetiro aravuga ati Uwiteka ahimbarizwe yuko yabakijije Abanyegiputa na Farawo, agakura ubwoko mu butware bw'Abanyegiputa. None menye yuko Uwiteka aruta izindi mana zose, kuko yanesheje Abanyegiputa ubwo bishyiranaga hejuru ubwibone ngo bagirire Abisiraheli nabi. Yetiro sebukwe wa Mose ajyana igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo ngo abitambire Imana. Aroni n'abakuru b'Abisiraheli bose baraza basangirira na sebukwe wa Mose imbere y'Imana. Yetiro agira Mose inama yo gutoranya abacamanza bo kumufasha. Bukeye bwaho Mose yicazwa no gucira abantu imanza. Abantu bahagarara bagose Mose bahera mu gitondo bageza nimugoroba. Sebukwe wa Mose abonye ibyo akorera abantu byose, aramubaza ati ibyo ukorera abantu ibi ni ibiki? Ni iki gituma wicara uri umwe, abantu bose bagahagarara bakugose bagahera mu gitondo bakageza nimugoroba? Mose asubiza sebukwe ati nuko abantu baza kuri njye ngo mbabarize Imana. Iyo bafite amagambo baza kuri njye nkabacira imanza, nkabamenyesha amategeko y'Imana n'ibyo yategetse. Sebukwe wa Mose aramubwira ati ibyo ukora ibyo si byiza, ntuzabura gucikana intege n'aba bantu muri kumwe, kuko binaniranye biruta ibyo washobora gukora wenyine. None umvira ibyo nkubwira, ndakugira inama, Imana igufashemo. Uba ari wowe mushyikirirwa w'amagambo w'abantu n'Imana, ujye ushyira Imana imanza zabo, kandi ujye ubigisha amategeko yayo n'ibyo yategetse, ujye ubereka inzira bakwiriye gucamo n'imirimo bakwiriye gukora, kandi utoranye mu bantu bose abashoboye ubucamanza, bubaha Imana n'inyangamugayo, banga impongano, ubahe ubutware, bamwe batware igihugu 1,000, abandi 100, abandi 50, abandi 10. Bajye bacira abantu imanza ibihe byose, kandi urubanza rukomeye rwose bajye barukuzanira, ariko urubanza rworoheje abe ari bo baruca. Niho uziyorohereza umuruho, nabo bazajya bafatanya nawe. Nugira utyo Imana ikabigutegeka, uzabishobora, kandi ubu bwoko bwose buzajya ahabwo bufite amahoro. Mose yumvira sebukwe, akora ibyo yamubwiye byose. Mose atoranya mu Bisiraheli bose abashoboye ubucamanza, abaha gutwara abantu, bamwe ngo batware 1,000, abandi ngo batware 100, abandi ngo batware 50, abandi ngo batware 10. Bakajya bacira abantu imanza ibihe byose. Imanza zikomeye bazizaniraga Mose, ariko izoroheje zose bakazicukwa ubwabo. Mose asezerera sebukwe asubira mu gihugu cy'iwabo. Igice cya 19. Imana yiyereka Abisiraheli ku musozi wa Sinayi. Mu kwezi kwa gatatu Abisiraheli bavuye mu gihugu cya Egiputa. Kuri uwo munsi bagera mu butayu bwa Sinayi. Bavuye i Refidimu bageza mu butayu bwa Sinayi, babubambamo amahema.
niho Abisirayeli babambye amahema imbere y'umusozi. Mose arazamuka ngo ajye aho Imana iri. Uwiteka ari ku musozi amutera Mose arazamuka ngo ajye aho Imana iri. Uwiteka ari ku musozi amutera amagambo ati, uko abe ari ko ubwira inzu ya Yakobo ubu butumwa abe ari bwo ubwira Abisirayeli uti, mwabonye ibyo nagiriye Abanyegiputa, kandi uko naramije amababa nk'ay'ikizu nkabizanira. None nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko batoranirije mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Aba ariyo magambo ubwira Abisirayeli. Mose araza ahamagara abakuru b'abantu, abazanira ayo magambo yose Uwiteka yamutegetse. Abantu bose bamusubiza icyarimwe bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Mose ashyira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka abwira Mose ati, dore ndaza aho uri mu gicu gifatanye, kugira ngo abantu bumve mvugana nawe, maze bakwemere iteka ryose. Mose abwira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka abwira Mose ati, jya ku bantu ubeze none n'ejo bamese imyenda yabo. Uwa gatatu uzasange biteguye, kuko ku munsi wa gatatu Uwiteka azamanukira imbere y'ubwo bwoko bwose ku musozi Sinayi. Ubashyirireho urugabano rugota uyu musozi impande zose, ubabwire uti, mwirinde mwe kuzamuka ku musozi cyangwa gukora ku rugabano rwawo. Uzakora kuri uyu musozi no kwicwa zicwe, he kugira ukuboko kumukoraho, ahubwo bamwicishe amabuye cyangwa bamurase imyambi, naho ryaba itungo cyangwa umuntu cye kubaho. Ihembe nirivuga ijwi rirandaze, bazamuke bigire ku musozi. Mose aramanuka ava kuri uwo musozi, aza ku bantu arabeza bamesa imyenda yabo. Abwira abantu ati, umunsi wa gatatu uzasange mwiteguye, ntimuterane n'abagore banyu. Ku wa gatatu mu gitondo inkuba zirakubita, imirabyo irarabya, igicu gifatanye kiba kuri uwo musozi. Ijwi ry'ihembe rirenga cyane rirumvikana. Abantu bose bari mu ngando z'amahema bahinda imishyitsi. Mose azana abantu akuye mu ngando gusanganira Imana. Bahagarara munsi y'uwo musozi. Umusozi wa Sinayi wose ucumba umwotsi, kuko Uwiteka yawumanukiyeho aje mu muriro. Umwotsi wawo ucumba nk'uw'ikome, umusozi wose utigita cyane. Ijwi ry'ihembe rirushirijeho kurenga. Mose aravuga, Imana imusubirisha ijwi. Uwiteka amanukira ku musozi wa Sinayi ku mutwe wawo. Uwiteka ahamagara Mose ngo azamuke ajye ku mutwe w'uwo musozi. Mose arazamuka. Uwiteka abwira Mose ati, manuka utegeke abantu be gutwaza ngo bajya aho Uwiteka ari kumwitegereza, benshi muri bo bakarimbuka. Kandi n'abatambyi bigire hafi y'Uwiteka biyeze, kugira ngo Uwiteka atabagwira. Mose abwira Uwiteka ati, abantu ntibabasha kuzamuka kuri uyu musozi wa Sinayi, kuko ubwawe wadutegetse uti, ugoteshe uyu musozi urugabano uweze. Uwiteka aramusubiza ati, genda umanuke, maze uzamukane na Aroni, ariko abatambyi n'abantu be utwaza ngo baze aho Uwiteka ari, kugira ngo atababwira. Nuko Mose aramanuka ajya aho abantu bari, arabibabwira. Igice cya 20. Imana ibwira Abisirayeli amategeko 10. Imana ivuga aya magambo yose iti, ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Nturekeremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'igishusho yose iri hejuru mu ijuru, cyangwa hasi ku butaka, cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ni Imana ifuha. Mpora abana gukiranirwa kwa ba se, nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye.
wibuke kweza umunsi w'isabato, mu minsi 6 ujye ukora abe ariyo ukoreramo imirimo yawe yose, ariko uwa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose uwukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi 6 ari yo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhukira ku wa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka aha umugisha umunsi w'isabato akaweza. Ubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Abantu bose bumva za nkuba zikubita, babona ya mirabyo irabya, bumva ijwi rya hembe, babona wa musozi ucumba umwotsi, babibonye bahinda imishyitsi, bahagarara kure, babwira Mose bati ba ari wowe utubwira, niho turi bwumve, ariko Imana ye kutubwira tudapfa. Mose abwira abantu ati nimuhumure, kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutera ubwoba kwayo guhora imbere yanyu mudakora ibyaha. Abantu bahagarara kure, Mose yegera hafi y'umwijima w'icuraburindi Imana irimo. Uwiteka abwira Mose ati uku abe ariko ubwira Abisiraheli uti ubwanyu mwiboneye ko mbabwiye ndi mu ijuru, ntimukareme izindi mana ngo muzibangikanye nanjye. Imana z'ifeza cyangwa imana z'izahabu ntimukazicurire. Undundire igicaniro cy'ibitaka, ugitambireho ibitambo byawe byotswa n'ibitambo by'uko uri amahoro. Intama zawe n'inka zawe, aho nzibukiriza izina ryanjye hose nzaza aho uri nguhe umugisha, kandi nunyubakira igicaniro cy'amabuye uzacyubakishe amabuye abajwe, kuko nukimanikaho icyuma cyawe uzaba ugihumanije. Kandi ntugashyire urwuririro rw'amabuye ku gicaniro cyanjye ngo ucyurire, kugira ngo ubwambure bwawe butakigaragaraho. Amen. Imana rero ibaho umugisha. Soje umunsi na shapitire 20, tuzakomeza ejo na shapitire 21 kugera kuri shapitire 25. Imana ibishimire.